Murahoneza mwese ndabasuhuje. Akasamutwe, Aziska, Swalid n'abandi mwese. Muri hano turi kuganira kuri business. Ngira ngo Sande yakomezeje anshotora ariko bigeraho ndavuga nti reka tuganire business. Hari ibiganiro Raziska ajya akora afatanyije na Bahati bivuga kuri business, niba ari on Thursday. Ariko tugarutse kuri ino ingingo turiho ikibanza ngo na Yago. Yago he's my young brother. Ngira ngo naherukaga kuvugana na ubwo Godfather yamuhostingaga hano kuri space afite concert, and ndumva ndi umwe mu bamufashije nibura gutegera umuhanzi umwe indege kugira ngo aze kuririmba. He's a very nice guy, very committed and a hard worker person. Kubwibyo nabonye ibintu arimo n'iriya company. Sinzi abantu bari hano uko bangana, ariko nagira ngo mbatangarize abari hano yuko conversation nagiranye na Yago abenshi babonye kuri tweets, that was me. Uriya yari njyewe wabwiye Yago yuko I'm in the court, ndi mu rukiko n'ino company. Ibindi bijyanye n'ibibazo mfitanye nayo biracyari mu biganiro, so kugeza igihe bizakemukira. Ariko ku bantu batari mu Rwanda cyangwa se ba diaspora, Rwandan diaspora, you need to be very attentive. And kugeza ubu tumaze abo mbashije kumenya turi abantu batandatu bafite ibibazo n'ino company. Ariko jyewe ku bwanjye process yatangiye muri court process, commercial court ndumva ariko bayita. So ibindi byo ni company ijya kumera nka ya yindi yagurishaga imodoka, like according yuko nyibona. So ntabwo nzi what's going on, but it's crazy. Patrick, urakoze cyane. Mube muretse. Bageze mu badiaspora, umwe muri batandatu bazwi nako. Urakoze Patrick. Cya birababaje no kuri kw'Imana. Mube muretse gato. Warije gupurayinga ikintu se? Ibyo wumvise nibyo. Birababaje n'ubwoba. Uburyohe bw'igikoma. Patrick bavutse kampani. Umwe muri batandatu. Patrick, turakwihanganishije ariko dusobanurire izina ryo kampani ngo yitwa gute? Patrick, kesi yawe iri mu rubanza, ibitabangamira urubanza, aba ari byo uvuga, iyo kampani izina niba waritubwira ni iyihe? Patrick. I think Nini Marshall, right? Yes. The East, right? Niyo twarimo tuvuga hano.
nawe niyo wavugaga muri mu rukiko amaze kumenya ubu ngubu ifitanye ibibazo n'abantu batandatu already. Yeah, niko bimeze bo muri diaspora bimwe yago yavuze by'aba diaspora iyi kampani maze kuriganya byaba ari ukuri waba urimwe mu bafictime. Jewe ndimo I think ko ibintu byamaze kujya mu mategeko na kintu kiba cyo guhisha RIB they like yitabye RIB kubera case yanjye Rwandan police they know the case Rwandan immigration they know the case Rwanda national land authority akasa mutwe kutumena amatwi komeza Patrick. Inzego zose bireba bazi case kwimeze izo zose navugaga so there is something called mu Rwanda ari to donc tuba dushaka iteka ku kugira ikintu dukora muri Rwanda de abari bari mwarayibonye yaba ari yo Rwanda National Land Authority yari hari idukangura kugira ngo tugire ibikorwa dukora mu Rwanda so so ndumwe mu bakoranye na ni iyo company mwarimo mugarukaho kubera Julius Chita he's like my brother but I don't have any problem na Chita nuko gusa na yampuje n'umuntu tutumvikanye bigatuma ibintu biba binini so jewe personally naguze nuko naguze ikibanza mu Bugesera kingana na hektari 200,000 ya metro kare 200,000 sinibuka neza so nkigura mu kwa 10 kugeza n'ubu ngubu nkaba narakibona kandi yarishiwe so Oswaki mugira inama Chita gira inama Chita Oswaki mu munzanire Chita ariko akaso mutwe ari kuvugira kure cyane nta kibazo nge wanyumvise gira inama Chita okay yeah ni ibyo ngivye ariko ntabwo ntabwo uko byagenda kose dukeneye abantu bari very professional bakora ibintu neza natwe aba diaspora tukakora ibintu tukabaha amafaranga tukatezanya imbere twese tukazamura igihugu ariko hari abantu tuvuga yuko dukunda umukuru w'igihugu ariko impanuro z'umukuru w'igihugu ubona kenshi tutajya tuzikuramo inyigisho cyangwa se ngo tuzishyire mu bikorwa so this guy he invested more in Rwandan media ku buryo even nubwo ushobora gukora ibintu ukavuga niyo mpamvu ntagiye muri media ngo mvuge cyangwa se iki so my lawyer arimo arakora akazi ubwo ibindi byo turakomeza dukurikirane uko bizagenda bigenda ariko aba diaspora iyo wohereje amafaranga ukohereza mu madolari arakubwira ati no wishyuye mu manyarwanda ntiwishyuye mu madolari so ibyo bintu nabyo niba baducaginga mu madolari tukishyura mu madolari we akayakira mu manyarwanda ibyo bintu byose so ni ibibazo ku buryo navuganye na Sandrine muri Minafete mbwira yuko dukeneye urwego rw'amategeko rukorana n'aba diaspora kugira ngo bijye bidufasha niba ari RDB cyangwa se urundi rwego ariko dukora ibintu biri very legal kugira ngo ejo natwe tutibona turi mu bintu nk'ibi ngibi bya buri kanya so cyangwa se niba ari umuntu ushaka gukora initiative akavuga ati twe dufasha aba diaspora dukorana na Minafete gutya ukeneye gufasha mu mategeko that's how it is you know so it's crazy mm-hmm.
ndumva ibyo bihagije ubundi twakomeza twaganira ariko ndabakurikira rwose pole pole sana Patrick akabazo gato ya Patrick yago wabimumenyesheje ryari Yago ntabwo nari nzi ko afitanye ni ikibazo muri uriya mutipe njyewe nabonye tweet ndamubwira ni just calm no no mwandikira muri DM ndamubwira ni just calm down uwo mutipe dufitanye ikibazo sinibuka exactly umunsi neza ariko that was the after he tweeted the that tweet Anfe kuriya mu kujya muri social media agiye kwitwika agira ngo agiye gutwika muri make yarazi ko agiye kuzamuka na he's burning himself byo nakubwiraga kare haba babye I see he's burning himself no vuga ngo diri barimo hagati ahubwo yago yakoresheje amakuru yara abonye mu kuzamura hype cyangwa hit yenuza yasaga bagomba gukray oya na wabyumvise nabe uyu nguyu wabyumvise nabi ibyo twavugaga bya Yago yaje hano bamuhostinze agiye gusohora album mu bintu bitandukanye buri muntu wese aramutwerera uko abishatse uyu mugabo Patrick nibyo byibanza bitaremerwa nta nuzi ibyo ari byo n'uwo Marishal nta muntu umuzi Patrick aravuga ati nzategera umuhanzi wawe icyo kirarangiye gitaramo kiraba hazamo ibya byibibanza nibiki ejo bundi Patrick abona umuhanzi yakundaga yateye n'inkunga yakoze tweet iriya mwabonye ajya DM nibyo ari gusobanura amubwira ati uriya muntu ugende buhoro nange dufitanye ibibazo naho birangiriye ariko icyo nakubwiraga kare hari ibintu tubona muri za media Oswaldi arahita agira inama abanyamakuru abyo wavuze ngo we ngo yagiye kwamamaza ikintu arabanza akagitesting Ibi bintu izi company zose mubona mu Rwanda ni initiative ziba zarashyizweho na leta ajya kuduti bishanga se umugabura cyangwa nibindi ari kumva uko dutaye mu bishanga Bodi foro twumva man Ya ndabumva Okay ngaho bufunze ibyo ngibyo none urumva ababye izi ni initiative abantu bazizamo Patrick arakubwiye ati njyewe niba nitabiriye Rwanda Day abashinzwe ubutaka barahari immigration irahari RDB irahari mushori imari hakavaho umutipe utajya no mu muganda utaza no mu isibo utajya wumva na mutwara si bari kuvuga ngo kuko azanye ubwenge araje ngo aciye ku ruhande ngo ubwo niwuje ku implementing za projects zose zigiwe ahantu ati njyewe mfite ibibanza umuntu nka cita twubahaga n'ikinyamakuru atinda kujya inyuma ati nk'abasobanura ukuntu renze miliyoni 2,800,000 ibugesera hafi n'ikibuga cy'indege twubakira abakene tugire gute ubu ngubu aka kantu ka Yago kaba kazamuye uyu mugabo ubwe akubwiye ngo azi batandatu nabazi umbajije nakubwira bonzi ubajije abarise n'abari hano hasi bakubwira iki na ya company bahagarise ejo bundi yacuruzaga nibara amafaranga yatangiye ivugwa gahoro abantu batari ko abantu umwe wabonye 300,000 bamuhaye 500 akavuga ati muraho beshyara aba nibazima ubu hano hantu harimo umuntu waguze ikibanza na Marishal real estate bigacama kakimwandikaho uri kumva turi abasazi sawa you wait and see nabariya bose bagiye bafunga harabo byaciyemo harabavugaga bati ntabwo twaza gusebya umuntu hano tufite ibimenyetso umuntu nibaza ati ikirego cyanjye kiri mu rubanza oswaki ibinyamakuru byo mu Rwanda izi proje wabyiri ihe nama abanyamakuru bazatakira hejuru kubera yenda zishaka gukora marketing bakazishyira mu myanya zitarimo byarangira zikitwaza n'izindi zisanzwe zikora dusanzwe tuzi nka KTN none kugira ngo wowe ibyawe bisibanganye ugahita ushyiramo n'ibyo zina ry'undi oswa ki umwanya wawe urakoze cyane Sunday ya Patrick kandi jangane aba bantu babibona bitoraguriye ingoma mu giteme babonye za YouTube za channels abantu bo hanze abanyarwanda baba mu mahanga bakurikira nahani imbere buriya rega abaturage baribwa
no kuri radio Rwanda waruzi yuko abantu nkaba badatinya kujya kwamamazayo yewe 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 nigeze umuntu yigeze kumpamagara ko ashaka ko mwamamaza company duhurira inyamirambo tujya gusangira avuga ko ngo afite company iranga akazi noneho mbwira uko bakora kugira ngo bakurangire akazi wishyura ibihumbi icumi byo kwiyandikisha nahavuye ahamagawe n'abantu barindwi bamusaba gushyirwa kuri liste d'attente cyangwa se bamusaba akazi nta n'umwe wamuhamagaye avuga ko ashaka umukozi noneho ndeba ukuntu ikiganiro cyacu gifite influence ndavuga ni umuntu tumwamamaje amafaranga yajya avoma mu baturage yaba ari menshi cyane menshi menshi kandi abo yaha akazi nta n'ubwo baba ari umwe ku gihumbi cyangwa umwe ku bihumbi icumi ndamuhakanira rwose byarambabaje nyuma yaho numvishe abo dukorana mu masaha yandi bari kumwamamaza ariko nagiye ngira inama abayobozi kugeza izo kampani zari zimaze kuba eshatu zivuga ko ziranga akazi bazikujeho igitangazamakuru cyacu gisanga ibyo bintu atari byo kizikuzaho nta kampani ivuga ko iranga akazi iba hariya nkora byarambabaje kumva no kuri radio Rwanda abantu nk'abo bo bahari ku biganiro noneho bikundwa n'urubyiruko mu muri ya masaha urubyiruko ruba rukumva radio rwinshi ibintu usanga ndi mu bantu bafatiye iya mbere mu guhumura abantu ngo icyamamazwa cyose wikizera banza ushishoze none se iriya STT ko bankubinteye amabuye abantu bari barashyizemo amafaranga ngo mbavanye ku mugati kandi nyamara cyari ikintu cya piramide abari bukomeze binjira inyuma n'ubundi bari buzashye ubu barya yera yariye kera byararangiye ubwo amabuye nzemere mfatanye n'ibisambo nanjye njye mbyamamaza cyangwa mbirebere uriya mukobwa witwa Rine wabibajije Benel nawe yaratutswe aranatotezwa akorerwa cyberbullying twari twanavuganye ko nzamutumira akatubwira ibyakurikiyeho nyuma y'uko abajije Benel kiriya kibazo cyo kuri STT so ubwo rero banumutuye mu mahanga abahanga mu kurya abandi barara bakarabye bazahekenya amafaranga yanyu kandi bazabinyuza ku bantu baba influencers bazabicisha mu bitangazamakuru bya bindi musanzwe mwizera hanyuma mwohereza amafaranga aribwe ejo none twaraye nanone tuganira ku kibazo cya King James na wa mugabo so ibi bintu njyewe birambabaza kuba bitesha agaciro uyu mwuga wacu kuba Imana yaduhaye mikoro Imana yaduhaye ibitangazamakuru bihari tubikoresha mu nyungu z'abashaka kwikungahaza ubwabo kuko iyo icishije ikintu mu gitangazamakuru radio televiziyo kirizerwa cyane gifatwa nk'ivanjiri ubwo rero abari hano kuri space mwese niba harimo n'abanyamakuru bw'inama bayumvise ariko n'abakonsuminga content zacu ni ugushungura iki gihe kinoza cya monde ya digital abahanga bavoma amayabo hanyuma ibyabo bikajya gufungwa baramaze kubaka ubuzima bararenze ibyo bita uruhombero iyi kampani twavuze ko tutavuga izina ngo ibyayo sindabimenya cyane ubundi irinda kuyifata nk'aho ari injura reka n'izo manza zizabe urubanza nirumara gukatwa ubwo noneho nzavuga nisanzuye mbamagane ko ari inkebebe ariko ubu ngubu nta burenganzira mfite bwo kubita inkebebe abatazi inkebebe ni umwami w'imiswa umwami w'imiswa afite amenyo aruta ya sekateri cyangwa aya kiringatinga kiragenda kikajya mu ntuza mu murima w'ibigori ntabwo kirya ibigori byo hejuru kiracera kikabikera bikimera cyangwa bigeze igihe kibagara cyangwa bigeze igihe kisukira kikabisigaho ngaho abenshi rero mu bantu banyunyuza utw'abandi unamuhaye umwanya wo kubirya ashobora kuzasaza atararyaho n'iki na rimwe kuri miliyoni ariko ugasanga arakomeza kwikungahaza so twitonde ibitangazamakuru tubikoreshe neza twirinde kugwa mu mitego y'ibisambo usibye ko no muri twe harimo ibisambo biba bibizi ko umuntu ari kwiba ariko bikarenga bikamwamamaza ndabashimiye aho ngaho kugira ngo ndashaka kuko ntamarira zimu kunyumva ni turakumva rero ahangaha niyo nshaka kubabwira mubare munyumve iyi kampani aya masaha ubu tugiye gukora ubucukumbuzi mbonye ikiraka noneho ko bagiye gukora Patrick turaje tukuvugira
no kuba ngo no mu ndebere i company iri kwisana bisambo niyo mpamvu turanga bibuze hanyuma abantu mwese mwaguranye ibibanza n'aba bantu mugende mujye mu butaka mumenye niba abantu ibibanza mwaguze bibanditseho cyangwa nta bundi buriganya burimo niba abantu batandatu ubu tuvugana bafitanye ibibazo mu nkiko niyingirwa kampani cyangwa n'abantu bito ngo barakora kandi bugaragara ukungu tugiye kubimucita ukungure ariko mu nyemerere uyu munsi iyi kampani cyangwa ibi bisabo turabita ibisabo kuko dufite abatangabuhamya bamaze kubatwara mu nkiko munyemerere ubungubu tugira munyemerere tubatandukanye na KTN Rwanda abazamutse nimusabe ijambo turanyubaka mbere yuko go ahead Swakim none ndavuga nyuma ya sorry yego rako cyane ndaziska sasa ibi bintu biraremere nuko tuza tukabiganira hano kuri space abantu wenda bakagira ngo twashatse gutarama na leta ubwayo minafete minisitiri mu bantu magana ane baranga ntabwo bwo umukozi ubishinzwe yego ya inzego ziba zirimo arega navugaga RDB navugaga minisiteri y'ubanyi n'amahanga minisiteri y'ubucuruzi ndetse yemwe na guverinoma muri rusange niba bashaka ko amafaranga aturuka cyangwa se amadevize aturuka mu banyarwanda baba mu mahanga akomeza kwinjira mu gihugu ni iki kintu nibagikorere politiki bihabwa umurongo amafaranga abanyarwanda baba mu mahanga ntakomeze kujya aza agwa mu maboko y'ibisambo kuko nibidakosoka ababa hanze bazatinya gushora imari mu gihugu kuko bizajya bisaba ko yuko yihagurikira kiyizira kandi nyamara kuri iyi si ducuruza trust ducuruza kwizerana so niba rero kugira ngo Lazisca ashore imari cyangwa agura ikibanza mu Rwanda bizamusaba gufata indege akaza akahamara ukwezi angahe akahava habaye imitation urumva amafaranga aturuka hanze yinjira mu gihugu azagabanuka kandi igihugu kizabihomberamo gikeneye amadevize Burezi ntimwamugize urw'amenyo Burezi ntimwamucurikiye ikibuganga ubu buvugizi buhere kuri Burezi n'akarengane yagiriwe ubu buvugizi buhere kuri Patrick uri ahangaha wamuze ikibanza kwishyura amafaranga y'amasaka bata nta kanunu bimu bigiye kumujyana mu manza umuntu uri muri Amerika azajya akora urubanza gute mu Rwanda mw'abantu yego umuntu uri muri Sweden azajya akora urubanza gute mu Rwanda uri Australia niba muvuga ko niba muvuga muri Australia ni oya ndi kuvuga abavictime bahari komeza niba muvuga ko mu by'ukuri ibintu bidakwiye ni mutubere ijwi twe turi kure Burezi avugirwa hamwe ubutabera asubizwa amafaranga ye yashoye bakajya kuyarira tukaza gusanga ari ibyuma bisikamura bise uruganda bajya kuyarira i Dubai yagiye kuyarira muri Amerika haze havugirwe Patrick uri ahangaha utanga umusanzu wo kubaka igihugu ntabwo Patrick azabona umwanya wo guta akazi ngo ajye mu kubaka igihugu mu bikorwa tumubonamo bya Rwanda ndetse n'ahandi n'inshingano afite hanyuma ngo abone n'umwanya wo kujya kuza mu Rwanda kuburana amafaranga yoherejwe kubaka igihugu cyangwa kwiyubaka mu ndamu rusange so dukeneye ubuvugizi ariko anatanda aba bantu batandatu ngiye kubahiga nimara kubamenya iyi kampani turazanga tuyicare dutabaze mukomeze gufata ijambo nibyo ibyo muvuga nibyo leta nihaguruke rwose urebere ivugira aba diaspora kuko birakabije umuntu aba yakoze yibiza kuya avuga atagiye kubaka igihugu agiye gutanga gukora gutanga umusanzu anafashe umuryango anafashe n'igihugu at the same time ndabaka barangiza amafaranga arahageze ibikore byo bishakira no that's not fair ntigerageze rero rwose ko yabikoraho kubera ko yes ari igihe umushaka kuvuga ati umuntu namanuke ajye abanza agende yirebere amenye wagiye gukorana nawe ariko ntibyavuga ayo mafaranga 300 wagombye gufata indege wakagombye kuyongeraho ukongera kuri cya kintu ugiye kugura right cyangwa icyo ugiye kubaka urumva rero bigatuma y'amadevize aba menshi mu gihugu rero barebe ukuntu rwose bashobora kutugeragereza ku buryo umuntu azajya akorana n'abantu bari hariya biciye mu mucyo kandi umuntu akabona icyo yaguze naho ubundi bizatuma abantu baba discourage I'm telling kandi bintwara menshi cyane ndibona cyangwa nkamara amezi 3 n'igice ari kumva ayo mafaranga yose atakara yakagombye gukora ikindi kintu kandi rero urumva abo bantu Patrick urumva my goodness igihe hamaze ategereje ko bamusubiza kwahe ngo Jeannette asina gusuhuje ntabwo turavuga ibintu tuzavuga hano Jeannette hi
nabandi nabandi hi so ndi kubabwira ibintu komeza okay yeah reka mfunga mikoro icyo navugaga ikintu Kigali twoye no kuvuga ngo turi kuvugira kanaka tuvuge muri rusange ibyakorwa kugira ngo inzitizi zibuza amafaranga abanyarwanda baba mu mahanga kwinjira mu gihugu ziveho igihugu kibikorere politiki inama y'abaminisitiri rishaka izakiganire. This is a serious matter nk'abantu umwe ntabwo ari ikibazo cya King James na Blaise ntabwo ari ikibazo cya Patrick wenyine ni ikibazo cy'igihugu kandi kigomba gushakirwa umuti naho ubundi aba diaspora nk'uko mwitangira ntabwo ariko mbita mvuga abanyarwanda baba mu mahanga ko diaspora ni ba bantu baba baragiye batabishaka baranyanyagiye murabyibuka muri diaspora y'abanyayisraeli kera nk'uko byanditse muri bibiliya so mwasigara mwoherereza imiryango yanyu gusa ayo kurya naho ibirebana n'ishoramari no kuzigama bikanga cyakora Aronite Terambere Fund ni intuma kugira icyo mbabwira kuri space nzakibwira aho kugira ngo muhe bari abantu nk'aya Aronite Terambere Fund kuko yo yunguka neza 11 n'ibice kwijana murakoze kugenda mugaze mwagiye mwebwe ko muri mu Rwanda mukadukorera ubusesenguzi muri abanyamakuru burya ni nk'abadepite namwe muri ijwi rya rubanda mukavuga muti twaratohoje mukabinyuza ku maradiyo mukabinyuza ku maspace twasanze aba bantu ni nyangamugayo reka ntanga urugero turi kuvugaho dufite KTN hano ni Rio Estate ikora dufite nabo banyabugesera n'abagesera nibiki mukatubwira muti twebwe aba bagesera turacyabashidikanyaho ukaza ukabivuga ukayobora ikiganiro uti Ketiene twara yinjiriye oya nabandi kwica business y'abandi njye ndabona ko arabajura kugira inama uvuga uti muri Rio Estate banyarwanda muba mu mahanga uko watwita njye waza muzanyizera gute umva sande ko bitari bije kuvuga umuntu ko byakujyana mu mategeko bitari byiza ama idea ngo anje kuvuga ibintu bidakora neza kandi ugira inama ko RDBC zikatubwira ikaduha umurongo w'ibigo bikora neza mu Rwanda kuko umunyamakuru atadukorera narize bikora nabi ibinyamakuru bikora nabi bivugwa avuga ibikora neza akatubwira ibigo bikora neza ushaka gushora imari naha Sande yewe ndu munyamakuru nago ndu mugishwa nama none se ko tubasanga yadushanze none iyi kampani iyi ngiyi turi kuvuga yingesera urumva nibigaragara ko ari injura kese zindi zihari mu rukiko se nibimara kugaragara uzumva tuzabaga nta kindi niratse dutegereza yuko icyaha ki urukiko rwanzura iyo rutaranzura rero ubwo ukekwa afatwa nk'umwere nabaye nka za polisi zo muri Zimbabwe zamburi ziza umuntu yapfuye ngo zije gupima aho yapfiriye akandi yatatse zumva mwagiye muza abantu batarahomba ngo mutegereje ko abantu batsinda ariko Sande mutegereje ko atsindwa n'urubanza rwa Patrick aba ari kwambura uno munsi oya pura reportinga we report on that case na urumva hanyuma Sande uzi ko hari abantu ejo bari burare baguza ibibanza bya miliyoni 2,800,000 bugesera n'ikibuga cy'indege biyongere kuri Patrick ngo mutegereje ko Patrick abanza agatsinda oya umva nkubwire Sande umva ukuntu itangazamakuru rikora kuva twamenye ko uriya mugabo ufite kampani y'ingesera hari abantu bamureze tuzabitangaza ko hari abamureze sibyo abasigaye bazakomeza kumugana ubwo azaba ari on their own risk sibyo hanyuma rero ikindi nakubwira bakabohereza ibintu by'imiti nk'abantu mwe amafaranga mwarahaze igihe ko nta n'umwe urananyereza aho ari none tutunyabugabo tw'abanyarwanda twarahagurutse ku buryo muza mu twa diaspora niko mukeneye umuti wongera igikoresho cya gisirikare ngo gihore gihagaze niko uwo muti mutasize mu gihugu ubwo bimeze neza mukaza muri diaspora reka mubwire ikindi kintu munyemerera andi masegonda yego ikindi umuvugizi wa RIB aratanga imiburo buri munsi
ubwo twebwe nk'itangazamakuru icyo tugiye gukora ni ukuyitangaza buri munsi kugira ngo abantu babyumve. Ikindi ejo mu nama y'igihugu y'umushyikirano y'umwaka ushize ubanza perezida wa repubulika yaravuze ati ese murashaka kubaho ubuzima bwa tombora ni ukwigengesera mwa bantu ni ukwigengesera. Nimbabwira ngo ziriya kampani zamamazaga ko zitanga akazi zibye abantu zarabavomye abashomeriza bamazemo amafaranga. Izi kampani rero kugeza ubu ngubu icyo nababwira KTN ndayizi nta kibazo ndumva abantu bayivugaho kandi ngiye abantu bagize ibibazo hano mu gihugu bagiranye n'umuntu ku giti cye bagiranye na company ndi mu bantu bandikirwa cyane. Ejo bundi twavugiye umukobwa wambuwe wakoraga isuku munuza hariya muri Awuka urumva gira ko mwarabibonye. So abantu bitwa inkebebe bose aho ikimenyetso gihe cyagaragaye ntabwo tubashyiriramo imiyaga. Murakoze cyane. Okay Patrick uracyari ngo bazikoze kimwe nk'umuntu iyi kampani yisobanurira abantu gute iyi kampani wakoranye nayo serivisi yaguhaye wayisobanurira abantu gute mu magambo make. Njyewe ukuntu numva njyewe mu ntangiriro numvaga bari very professional kubera yuko bagusobanuraga ukuntu bagufasha mu buryo bworoshye kandi bwihuse ukimara kugura ikibanza cyawe bakagufasha gukora mitasiyo ibyo bintu byose nkumva ibintu biroroshye kubera yuko njyewe mfite umunyamategeko undeberera nkamubwira nti in case hari ikibazo wagira wamfasha nyine ukavugana n'umuroye hanyuma ubwo rero nyuma njyewe nkimara kwishyura communication itangira gucika mission zitangira kuba mission nuko ndategereza guhera mu kwa cumi kugera uyu munsi ndaheba ibintu biteye agahinda birababaje. Aba bantu KTN ifite uburenganzira ahubwo KTN aba bantu bashatse kwihisha mu mukwaha kwanyu KTN turabasaba mukanura amaso mukitandukanya n'iki cyashya gishaka kwivanga namwe bashaka kubashyira muri ayo mabi bashaka kwishyira mu ikona yanyu nka kampani izwi. Reka dusabe KTN niba bakiri ahangaha tubasabe mwitonde kandi mwitandukanye n'aba bantu. So ahangaha reka twumve haba ababyeyi amaze umwanya muremure nk'umuntu twabanye haba ababyeyi kese sheshatu ibi bintu bisobanuye iki ushobora kwigaruka hari ibintu Sandy yakomojeho dukeneye muri sisitemu dukeneye namya nkubwira ngo umuntu uri smart ntabwo ari ngombwa ko yiga ibintu byose ariko byibuze abakeneye kuri speed abantu batatu at least mu financial advisor mu legal advisor n'umudokiteri ushobora kwitabaza kuko ni ibibazo tuba tugomba duhura nabyo buri kanya uko ukoze sinyatire uko usitaye iryinyo ibyo bintu iteka bitugonga ariko mu gihe turababona igishoboka ni kimwe maybe umuntu ashobora gusaba ubuvugizi bugakorwa ko hajyaho structure y'uburyo izi investment ziza mu gihugu hataza besikoro icyo kikaba kimwe hataza besikoro baza ngo babyitirire batangire bariganya abantu kuko nuko nguko nubwo ikibanza Patrick azashyira akakibona cyangwa amafaranga yakagarura ariko kwirirwa yiruka mu manza nabyo bimutwara akanya yagombye kuba ari mu kazi ubungubu se yishimiye kuba ari ahangaha yishimiye kuba afite umunya kubera ko hari umuntu wamutwaye ibye byo ntabwo bituma umuntu aba atekanye muri roho yiwe. Ikindi cya gatatu abantu batubabarire abantu bazi yuko bazi ibya finance abantu bazi ko bazi ibya real estate abantu bazi ko bazi ibya investment baduha akanya tubakire kuri mu ma studio badusobanurire exactement ni ibiki bishobora gutandukanya
umwesikuru muri investment n'umuntu uza n'urimo gukora investment n'urimo uza mu bucuruzi bwa nyabwo, kubera yuko ubundi uko nzi nge nuza ubucuruzi muri real estate bukorwa, kampani yagombye kuba ifite ibyayo bibanza yarangije kumubiriza yibitseho ikabitanga ku yandi mafaranga, not kumera nk'abajua nk'abakomisiyoneri nguvuga ngo zana amafaranga tukugurira ikibanza kiri kwa Oswald hanyuma tugufashe muri mitasi. Urumva icyo babwiye Patrick, baramubwiye ngo turagura ikibanza tugufashe muri mitasi. Ubundi ntabwo ari real estate developer, ntabwo ari uko nguko akora. Real estate developer we aragenda akaba afite ibibanza, akaba kitegereje abaguzi ku buryo atari undi muntu umukorana mitasiyo, ahubwo uyikorana n'iyo kampani mwagiranye amasezerano wakoze transaction, bityo bitari bufate iminsi ibiri itatu. Turabizi ko mu Rwanda iyo umuntu agiye gukoresha mitasiyo mupfa kuba muhari mwembi cyangwa se hari umuntu uguhagarariye, ntago bitwara iminota itanu. Uragenda kwa noteri mwamara gusinya nawe ukabijyana mu kigo cy'ubutaka, mitasi gahita iba Afrika birarangiye nyuma y'iminsi itatu ufite icyangombwa kigize iyo ni system ni smart, biramutse cyanditse ku muntu umwe. Ariko kujya kuvuga ngo ngiye Pascal mfite real estate company, ndimo nabwiye Patrick nanzanira amafaranga mugurira ikibanza namwemereye cya miliyoni ebyiri, ariko ikibanza burya mu by'ukuri cyanditse kuri Oswald, kandi Oswald uyu munsi ntabwo twabonanye, ariko Patrick arangije kumvesa amafaranga. Urumva biba bitangiye kuba birebire. Nanone tukareba munuza muri mu byangombwa by'ubucuruzi abo bantu baba bakoresha, tukareba niba koko byuzuye. Abo bahanga muri investment bakadufasha kureba niba koko izo companies zifite ibyangombwa byuzuye, zifite garanti zatanze mu bigo bishinzwe kuregulating ibigi. Ubwo nanone leta ikadufasha kureba niba hari uburyo bishobora kuba regulated izi nuza abo bantu bavuga ko ari abanabyita ngukiki bafasha abantu muri investment, bafasha abantu muri acquisition y'imitungo, bari honest cyangwa se umuntu ashobora kuba afite garanti. Bakavuga okay, niba dufite garanti yawe ya miliyoni ingana gutya, kuri tuvuga yuko ariyo garanti waduhaye y'amafaranga angana gutya, ubwo ntago ugomba kugusinya amakontra arenza yangaya mu gihe kingana gutya na gutya, kuko niyo dushobora kwizera yuko uzabasha guhaza. Nuko nguko byakabaye bigenda. Please, abantu bose babifitemo ubushobozi babidufasha, n'abafite ubwo bumenyi bakajya baza kuri mikoro kudufasha, kubera ko hari ibyo tubasha gusoma ariko abanyamakuru ntago twize ibintu byose. Ntago twize medicine, ntago twize investment, ntago twize commerce, ntago twize real estate, ntago twize ibindi n'ibiki, ntago twize amashanyarazi cyangwa ubuveterineri ku buryo wantuma inka ngo nkubwire ngo ba bantu izi nka zimeze gutya. Abantu babifitemo ubumenyi baze iteka mikoro ziba ziri free. Niba ufite ubumenyi ushobora kuza tukakubwira okay. Niba ufite ubumenyi bwo kudusobanurira ibi ngibi ukabisobanurira Abanyarwanda ku buryo buri wese ashobora byibuze kubona umutego w'umuntu ushaka kumwesikuruka ashobora kuwubona byibuze hakiri kare atararekura amafaranga. Ngwino udufashe udusobanurire. Murakoze. Wi ho gukira aho reka nkwibarize ubwo banje baranchance none se irira Bugesera nyine state sinshaka kuvuga izina ryayo. Donc they are playing like a third party. Ntabwo baba bafite ibanze bwabo. Gazi dufite abantu bigira abashoramari mu Rwanda, buriya niho ababyeyi yavugaga. RDB iyo ugiye kwandikisha company ntabwo yita kureba kuri account yawe, ntireba collateral ufite, uragenda ukiyandikisha ngo ngiyewe nje gucuruza amazu. Noneho aba batipe babonye ko ubukomisiyoneri n'izina rigayitse banga gukora ko ari abakomisiyoneri, akaza akavuga ngo ni real estate. Noneho ntabyo bafite biri redi bagenda bakababaha third party between you and the waba ufite amafaranga Patrick yaguha miliyoni enye na magana ngaheze kumushyiraho ikibanza bikakunanira, ahubwo wowe uracyari mu kunegosiya n'abakinyiri ikibanza, kuwe nta bibanza ugira, uracyari icyo wari utegereje undi yakigutwaye.
Donc ukuntu babyerekana ngewe up to now ukuntu wabonye ukuntu bajya babyerekana kuri social media kugira ngo bafite nibyakazwe na leta cyangwa nabandi bashoramari nange nagenda nkabifotora nkazana abanyamakuru nkabacita batabanza kubaza bakajyana y'amakamera ni ku musozi usanze ndi gufotora ibibanza byakaswe na leta n'azubakwa amazu nta muntu kubaza ngo uri gufotora urinde bakaza leta nigomba kuziramo ikatangira kuba hamo turayirenganya ahubwo twebwe nkatwe twebwe turi hano yamazina yatwise Oswakim nimujya gushora imari umujye mumenya ubwenge ubu ngubu abantu batangiye kumenya ubwenge the illusion, the show some different image kanda tabiyo bafite koko noneho n'ukuntu babyerekana niyo rero nka kuriya kuntu leta yagize gukeka batazire azindi zatashye zagiye ikazifunga yagirebere ijisho rya rubanda urabona nk'iriya yindi bitwa gutse yagiye Tom whatever Tom transfer urabona ukuntu yari imeze sinaroma leta arabibonye irabifunga n'abangaba rero bagitangira gukora ibintu nk'ibyo barebera abantu nk'abantu bo hanze izo details umuntu atabona honestly speaking nge narinzi ko buri abafite ibibanza byabo byakaswe biri ready bagomba kugurisha abantu ntabwo narinzi ko the authority party like abakomisiyoneri aho niho bibera ikibazo reka dukomeze tuganire niyo mpamvu nyine dukeneye abo banalist bashobora kubasha kureba icyo kintu wahakiri kare bakavuga okay wowe niba ugiye gukora investment uyu muntu nakuzanire mbere y'uko umwishyura ngo mujyane contract nakuzanira icyangombwa cyanditseho ibi n'ibi akuzanira icyanditseho ibi n'ibi akuzanira icyangombwa cy'ubutaka kimwanditseho mu mazina y'iyo company kandi nurangiza ubwire umuntuza wawe umu agent wawe ku ruhande ajye mu butaka averifye arebe n'ibyo iyo nomero y'icyo kibanza imwanditseho hanyuma mukore transaction musinye afere birarangiye donc abantu badusobanurira imitego nk'iyo ngiyo aba bantu bakomeje kudutega nibwo buryo bwonyine bwo kubisohokamo kubera yuko abantu bamaze kubigwamo ari benshi rega abantu bamaze kubigwamo ari benshi nagushobora kubona umuntu wizera uretse n'izi kampani uretse n'izi kampani bari umuntu abanyu nabo barimo barabesikoroka uramutuma ikibanza cya miliyoni eshatu akakugurira icyo ibihumbi magana atatu kubera yuko iyo umubwiye ngo akugurire ukamubwira ngo ngurire i Kigali ukagira ngo akiguze i Nyamirambo kandi akiguze i Bumbogo ibyo byose nibyo birimo kuba birasaba yuko nuza iyo sisiteme ibaho ariko nabo bantu bakadufasha please kuko twebwe ntabumenyi tubifiteho fortunately nize amategeko ariko nize journalisme mbere yaho nari vierge nta kintu na kimwe nari nzi muri ibyo bintu byose kandi ntabwo nshobora kubisobanura ibintu ntazi ntabwo ushobora gusobanura ibintu byo muri medicine ntabwo ushobora gusobanura ibintu byo mu bucuruzi ntabwo ushobora gusobanura ibintu byo mu buhinzi same nuko nuza chia seed byaje nuko nuza Tom transfer byaje n'ibindi bitandukanye donc ntabwo ushobora gusobanura ibyo bintu mu bwonko bumwe twaba twarize ihe faculty sishobora kumenya ibyo bintu byose bisaba yuko haba hari abandi bantu badufasha please bakaza tukabaha mikoro bakabisobanura ku buryo umuntu we itangazamakuru nicyo bibereyeho umuntu wese akagira uruhare mu kwedika bagenzi be mu bumenyi afite mbere ko duhereza ijambo uwo muntu reka mvuge ikintu kimwe rero ngira ngo aya masaha mwumvishe impungenge za KTN Rwanda kwitandukanya n'aba bantu wasanga bano bafiteho n'amakuru wasanga bafiteho n'amakuru ariyo mpamvu bashatse kwitandukanya cyangwa kuvanamo izina ryabo urumva ko niba abantu bafite reputation mbi cyane ndongeraho mbi cyane nk'iyi ngiyi murumva ko KTN Rwanda aya masaha ntekereza ko bakeneye ubuvugizi burenze ubwo babonye kugira ngo bitandukanywe n'iyi ngirwa kampani cyangwa n'abantu bafite reputation itari nziza sibyo ra so hagati aho ndaza gusaba abantu munyemerere tugane ku musozo kuko ikibazo kibaye seriye kurusha ukuntu nagitekerezaga ejo cyangwa ejo bundi habeho ubuvugizi n'ubukangurambaga kuri iki kibazo abanyarwanda ibingibi ntibizabe nka Tom transfer my friend I have my brother Tom transfer yamutwaye imodoka eshatu murumva ku gahinda imodoka amafaranga y'imodoka eshatu umuntu yasubiye kwisuka
yanditse mu transfer n'abandi n'ibindi ibyesho bone mwana bibonye abantu bari hano bira bintu bya tombora ribu mwabonye video ya ribu twashize hano ejo bundi ribu yatanze basobanura ibi bintu mwana bibonye bavuga ati aba diaspora ngiye ntabwo nshaka kugira ngo agire abantu bazarenganya aba diaspora cyangwa abanyarwanda bo mu mahanga no abantu bakora amasaha menshi dukora amasaha ku buryo kuba umuntu ashobora kohereza amafaranga agura kuki mudashobora my friend ntabwo mubizi so ntegereza ko Patrick abisobanuye neza nibishoboka ministeri bagire icyo bakora habeho protection y'uburyo twabona twaba protectinga ibikorwa byacu dufite inyota yo kubaka back home dukunda igihugu turi ahangaha twaje gupagasa twaje n'aha gukora ntabwo twaje n'ahangaha gutura ntabwo turi impunzi ntabwo twahunze ntabwo twangaye twaje gushaka uburyo bwo kugira ngo twubake igihugu cyacu so ibintu byumvikane neza hanyuma noneho habeho ubuvugizi n'ubukangurambaga ariko habeho n'ibihano bikakaye ku bantu bakomeje kuriganya abandi ngayo nguko so razi watahereza ijambo abantu basigaye tukajya ku musozo uyu munsi twari turi kujya ngo duteringe izina rya KTN Rwanda tuzanabigarukaho ejo ntabwo ibintu byarangirira aha ariko noneho habeho hategurwe nsaba abantu bakora amaspace nsaba abanyamakuru bari muri iyi space habeho ubukangurambaga bwo kwamagana ibintu nk'ibi ngibi murakoze cyane.